Zaburisha. Dushima Imana yuko iduhaye amahirwe akomeye kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo. Ku batanzi nitwa Semahoro Theophile, ndakijijwe, mfite umugore nkagira n'abana, kandi nishimiye kongera kugaruka kugira twongere tuganire ijambo ry'Imana. Munyemerere dufate umwanya mutoya dusenga Imana tuyiragiza muri gahunda y'ijambo ry'Imana tugiye kuganira, asigaye nyuma yaho turaza kugaruka. Turagushimiye Kristo, turaguhimbaje kuduhaye amahirwe akomeye kugira ngo twongere tubwire abantu ibyiduhaye. Turabizi ko ubwacu tudashobora kwishoboza, ntitwakwibashisha kugira ngo tuvuge ijambo ryawe. Ijambo ryawe riraturuta ubukuru, twabayeho dusanga ijambo ryawe rirahari, si amagambo twihimbiye, si ibyo twishakishiriza, ahubwo ni ibyawe. Ntabwo dukwiriye rero gutinya kuvuga ijambo ryawe ko tutarishoboye, ariko Mwuka Wera w'Imana ubana natwe, Mwuka w'Imana dukoresha, Mwuka w'Imana dusura, niwe duhamagaye kugira ngo aze dusure muri uyu mwanya w'ijambo ryawe. Turasengera ngo dushoboze tubashishe, kandi ko dusengeye abagiye kudukurikira muri kano kanya kugira ngo ijambo ryawe rigire icyo rikora, ijambo ryawe rigire icyo rirema, ijambo ryawe rigire icyo rihindura, kandi cyatumye utumira ijambo ryawe no ko hari icyo ushaka gukora mu mitima y'abantu. Turagusaba rero ngo ibyo wagambiriye n'ibyo wifuza kugira ngo ijambo ryawe rigire ku bantu bawe, uriduhaye n'abera bose mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, amen. Reka dusome amagambo aboneka mu rwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi, igice ni icya mbere, turahera ku murongo wa 15 tugeze ku murongo wa 17. Urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi n'ibice ni icya mbere, umurongo wa 15 turageza ku murongo wa 17. Umurongo wa 15 haratubwiye ngo icyakora koko bamwe babwiriza ibya Kristo babitewe n'ishyari no kwirema ibice, n'abandi bakabivugisha n'umutima ukunze. 17 abo babivugishijwe n'urukundo kuko bazi yuko bashyiriweho kurwanira ubutumwa bwiza, naho ba bandi bamamaza ibya Kristo babitewe no kwirema ibice babikorana umutima ubarega, bibwira ko bashobora kunyongerera umubabaro mu ngoyi zanjye. Aho cyari igice cya mbere n'umurongo wa 15. Abafilipi, munyemberere twongere dusome muri Abafilipi nanone ibice ni bibiri, umurongo wa 20 n'umurongo wa 21. Abafilipi nanone ibice ni bibiri, umurongo wa 20 n'umurongo wa 21. Umurongo wa 20 aratubwira ngo simfite indi duhuje umutima nkawe uzita ku byanyu by'ukuri, kuko bose basigaye bashaka ibyabo badashaka ibya Yesu Kristo. Amen. Nari mvuze yuko dushima Imana kuko iduhaye uyu mwanya n'aya mahirwe akomeye kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo, kandi nshimira buri wese ugiye gufatanya natwe kuganira gukurikirana ijambo ry'Imana. Ndabasaba kugira ngo tubane, kuko n'ubutumwa Imana yampaye kugira ngo mba kubugeza ku bantu bayo. Nawe urimo wowe ufunguye umunyekari ubwawe, ngusaba kugira ngo ushobore kubigeza ku bandi bashoboka, kugira ngo nawe bwumve ubutumwa. Nari maze iminsi nsenga nibaza ku bijyanye n'ivugabutumwa n'umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza ukorwa muri iyi si yose. Ndimo kubaza Imana, kuko hari ibyo nabonaga, hari ibyo natekerezaga, nkabona uburyo bikorwa mbona nkaho bidafite aho bihure n'ijambo ry'Imana. Bituma rero mfata igihe cyo gusenga no kwinginga Imana no kubaza Imana ibijyanye n'uyu murimo w'ivugabutumwa ukorwa muri iyi si. Rero Imana yampaye iki gisubizo kimeze gutya, kimbwira ngo abantu bose babwiriza ntabwo babwiriza ibya Kristo. Abantu bose tubona, abantu bose tuzi babwiriza ntabwo babwiriza ibya Kristo. Rero nifuje kukubaza wowe ugiye kunkurikira, cyangwa se unkurikiye none ahangaha nawe uzankurikira nyuma, wibaze ngo mbese ubwiriza ibyande? Ubwiriza ibyande? Kandi nivuga kubwiriza simvuga abavuga butumwa bahagarara bitwa ngo nabavuga butumwa, ariko hari abantu batandukanye bakora umurimo w'ivuga butumwa, yaba ari mu ndirimbo, yaba ari mu masengesho, yaba gufasha mu buryo butandukanye, kandi muri ministeri zitandukanye. Ubwo buryo bwose bukorwa mu ivuga butumwa, buno kwamamaza ubutumwa bwiza cyangwa se kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo. Rero Imana impaye amagambo, yampaye n'imirongo ya Bibiliya ngomba kwifashisha kugira ngo mbasobanurire, kuko benshi babwiriza ibindi bitari bya Kristo. Aya magambo dusomye ni amagambo Pawulo we yandika itorero ry'Ifilipi. Mu itorero ry'Ifilipi yayanditse namwe mu magambo yavuze yari mu bihe bya nyuma, ajya kurangiza urugendo kuri iyi si. Arimo gusuzura urugendo yavuze aya magambo akomeye, arababwira ngo nyamara koko
hari benshi babwiriza ubutumwa bwiza. Harimo ibice nka bitatu byantangaje babwiriza ubutumwa bwiza, ariko ibyo bite bitatu batabwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo, ariko babwiriza ubutumwa bwabo bwite. Ariko hakaba n'ikindi gice kimwe cy'abantu babwiriza ubutumwa ariko ari ubutumwa bwa Kristo. Abo babwiriza ubutumwa bwa Kristo uyu munsi nshaka kubatindaho, kuko ibo ibihembo byabo birahari. Ariko abo babwirize ubundi butumwa butari ubwa Kristo, barabwiriza ijambo ry'Imana rikomeza rikamamara. Cyo cyantangaje Imana impaye amagambo ndimo gusoma na Pawulo avuga. Abo babwiriza ibyabo, bavuga ibyabo, ariko nubwo bavuga ibyabo ubutumwa bwiza bugakomeza bukamamara. Ariko nubwo ubutumwa bwiza bukomeza kwamamara, ubwabo nta ngororano bazabona. Imana dufashe kandi Imana tugire neza. Mu gice cyasomye twasanze ngo hari ababwiriza ubutumwa bwiza, bakabwiriza ibya Kristo, ariko babitewe n'iki? N'ishyari. Abo ni abambere. Babwiriza ubutumwa bwiza batagamije yuko abantu bahinduka, batagamije yuko abantu bamenya Imana, batagamije yuko abantu bava mu mwijima w'icuraburindi ngo babone ubugingo buhoraho, ariko bakabwiriza bitewe n'iki? Bitewe n'ishyari. Abo ni abambere, ndaza kubagarukaho. Abandi bakabwiriza ibya Kristo Yesu babitewe no kwirema ibice. Bagafata umwanya wabo, bagaterana, bakabwiriza, bagasenga, bakaririmba, bagatanga n'amaturo, bagakora n'indi mirimo itandukanye tubona ko ari myiza, igaragara abantu ko ari myiza, ariko iyo mirimo bagambiriye iki? Imitima y'icyo bagambiriwe n'iki? Ni ukwirema ibice. Gatatu, abandi bantangaje ngo bakora uwo murimo babikora bashaka ibyabo. Niko twasomye kuri ibice 20 kuko Pawulo yohereza Epafrodite ndetse na Timoteyo, yarababwiye ngo ngiye kubohereza nibo duhuje umutima, kuko abandi basigaye bashaka ibyabo. Mu yandi magambo, ibyo bakora barimo kubaka amazina yabo, bari kwishakira izindi ndamu, bari kwishakira izindi nyungu, bari kwishakira andi mazina, babishakira ubundi buryo, ariko batarimo kwamamaza Kristo. Nibuka aya magambo Yesu ajya kujya mu ijuru, mu nshingano imwe rukumbi yasize mu isi, muri Matayo 28:19 yaravuze ngo mugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, abazizera bose muzababatize, asigaye bakizwe babone ubugingo buhoraho. Iyo niyo ntego nyamukuru Yesu yasize, yatuma twamakomeza ubutumwa. Ariko rero kubera ko abantu muri ubu butumwa abantu bishakira mu izina ryabo bikamamara, bashobora kuvugwa nabo bakamamazwa, bashobora kwishakira inyungu zabo, babihinduye mu bundi buryo, bakoresha inyungu zabo bwite kugira ngo n'abashobore kugaragara. Ariko nanone bakomeza kubikora, Kristo agakomeza kwamamara, kabone nubwo yabara inyungu zabo. Ngaruka kuri aya magambo Pawulo yandikira Abakorinto, igice ni cya mbere, asanga mu Korinto yabwirije ubutumwa bwiza, hari abandi bazanye izindi nyigisho zitandukanye na za zindi yari yarababwirije mbere. Cyo cyatumye ababwira ngo asanze mu Korinto hari ibibazo bikurikira. Ntabwo mbivuga byose, ariko ndavuga ikibazo kimwe cyari kirimo abantu babwiriza ubutumwa bwiza ariko barimo kwiremamo ibice. Niyo mpamvu yababwiye ngo bamwe baravuga ngo twebwe ubutumwa twemera bwavuzwe kandi duha agaciro ni ubutumwa bwavuzwe na Pawulo. Abandi bakavuga ngo ubutumwa twemera kandi duha agaciro ni ubutumwa bwavuzwe na Apolo, kandi bakumva bihagazeho. Bagatatu bakavuga ngo twebwe ubutumwa twemera, ubutumwa duha agaciro ni ubutumwa bwavuzwe na Kefa. Ariko Pawulo araza ababwira aya magambo, aravuga ngo nyamara ibyo muvuga siko kuri. Ubutumwa bwa Kristo ntabwo ari njye bushingiyeho. Ubutumwa bwa Kristo ntabwo bushingiye kuri Apolo, ntabwo bushingiye kuri Kefa, ntabwo bushingiye ku ari we wese. Ariko ubutumwa bwa Kristo bushingiye kuki? Ubutumwa bwa Kristo bushingiye mu kwamamaza Kristo wenyine, abantu bakava mu mwijima, abantu bakava kure, abantu bakava aho Satani yabashyize, bakongera bakamenya Kristo. Rero narabwiwe ngo mbwire abantu ngo abo bantu babwiriza ibya Kristo kubera ishyari, abantu babwiriza ibya Kristo kubera kwirema ibice, abantu babwiriza ibya Kristo kubera kwishyira hejuru, abantu babwiriza ibya Kristo bishakira ibyabo, Kristo azakomeza kwamamazwa, n'abantu bazakizwa, n'abantu bazahindukira, n'abantu bazava mu byaha. Ariko abandi babikora, ingororano zabo niki? Nuko mu byahishuwe biratubwira aya magambo, iratubwira ngo umuntu uzagabanya kuri aya magambo ya Bibiliya, Imana nayo igihano azamukura muri nuko izamwandukura mu gitabo cyo kurimbuka. Ariko nanone ibizamwandukura mu gitabo cyo kurimbuka, nanone uzongera muri aya magambo ibyanditswe akongeraho ikindi kintu, nawe ibihano biteganijwe nawe azabona ibihano birenze ku byari bisanzwe. Rero bavandimwe, bashaka kubabwira ngo iki? Wowe unkurikiye,
birashoboka yuko wibaza kuri benshi batandukanye. Rero nta n'impamvu yo kubibazaho, nta n'impamvu yo kubatindaho. Abantu babwiriza ibyo ubona bitari bya Kristo, yego barimo gushaka inyungu zabo, barimo gushaka kwiyamamaza, barashaka kwirema ibice, barimo kubera ishyari, kugira ngo bigaragaze, barashaka inyungu zabo, ariko Kristo arakomeza yamamare. Ariko babandi ntago bazabona ubugingo. Reka vuga abantu ba kabiri bantangaje. Navuga aba mbere Pawulo yagaragazaga mu Bakorinto babwirizaga ubutumwa kubera kwirema ibice, ariko hari n'abandi dusanga muri Yohana wa gatatu, umuntu biri tugaragariza nawe yamamazaga ubutumwa ariko atari ubwa Kristo, ariko yishakira izina rye. Yohana yandika aya magambo, yandikiraga umugabo witwa Gayo numwe mu babanye na Pawulo muri toro ryavuga ry'Ikorinto. Uyu Gayo rero bari barafatanyije imibabaro mu buzima babanye mu Korinto, kandi ari mu bantu bihanganiye intambara ndetse no gukubitwa ndetse no kugirirwa nabi. Rero uyu mugabo Gayo Bibiliya imuhamiriza nk'umuntu wakoreye Imana neza kandi wakoze neza. Hari ibintu nka bitatu sibyo nindaho Bibiliya imugaragaza yuko yakoreye Imana neza. Ikintu cya mbere nuko yarangagwa no gucumbikira abashitsi, yacumbikiraga abashitsi neza. Cyo ni cya mbere Gayo byamurangaga. Ikintu cya kabiri nuko yasangiye na Pawulo ibibazo muri Efeso, ariko ibyo bibazo arabyihanganira, akomeza gukora umurimo w'Imana. Ikindi cya gatatu Gayo cyamurangaga nuko yakomeje urukundo rwo gukunda umurimo w'Imana, gukunda abanyetorero, gukunda n'abatizera, gukunda umurimo w'Imana muri rusange, akora umurimo w'Imana neza. Ariko ikintu cyanteye ubwoba iyo usomye mu bice muri cyo gice cya mbere, kuko kigira igice kimwe gusa muri Yohana wa gatatu, nuko agaragara undi mugabo witwa Diyotirefe. Uyu Diyotirefe nawe yabwirizaga ibya Kristo, ariko atabitewe yuko ashaka ko abantu bava mu byaha, atabitewe yuko abantu bihana, atabitewe yuko abantu bareka kurimbuka bakazabona ubugingo buhoraho, ariko yishakira izindi nyungu. Ndashaka kubabwira ibintu bitatu byanangaje kuri uyu mugabo. Asigaye nawe uze kwisuzuma, nanjye nisuzume, nakwe twisuzume, turebe uko bihagaze muri bino bihe. Ikintu cya mbere Bibiliya imutugaragariza, Pawulo amubwira ngo njyewe ningera iwanyu nzababwira ibyo umugabo Diyotirefe yakoraga. Ikintu cya mbere ngo yishakiraga kuba ukomeye. Imana tugirire neza. Uyu mugabo Diyotirefe yari mu itorero, ariko intego ye nyamukuru ntiyamamazaga ubutumwa kugira ngo abantu babone umucyo. Ntabwo yamamazaga ubutumwa kugira ngo abo Satani yagize imbata abakure mu bubata bwa Satani. Ntabwo yamamazaga ubutumwa kugira ngo abantu bamenye ukuri, kuko Yesu yaravuze ngo muzamenye ukuri kandi ukuri kuzababatura. Rero uyu Diyotirefe ntabwo yamamazaga ubutumwa kugira ngo abo bantu bari mu mwijima bamenye ukuri, kandi ukuri nta wundi, ukuri ni Kristo. Ariko ngo yishakiraga iki? Yishakiraga kuba ukomeye. Rero inzira yamugaragazaga, inzira yamufashaga, inzira ye bwite yamwemeraga kugira ngo agere kuri kuba ukomeye, kugera kuri izo nzozi ye, yifashisha ivugabutumwa. Mbabwira yuko inzira y'ivugabutumwa benshi barifashishije, barimo kuyifashisha kugira ngo bamamare, barimo kuyifashisha kugira ngo bavugwe, barimo kuyifashishwa kugira ngo babone hiti, barimo kuyifashisha kugira ngo bashigwe hejuru, barimo kuyifashisha kugira ngo babone ubutunzi, barimo kuyifashisha kugira ngo babone icyubahiro, barimo kuyifashisha kugira ngo babone byinshi bitandukanye. Rero uyu Diyotirefe nawe niko byari bimeze, niko bire yatubwiye. Ikintu gikomeye ngo yakoraga, ngo yashakaga ngo kuba ukomeye, ariko nyamara akabikorera hehe? Inzira yanyuragamo ni iyivugabutumwa. Naratangajwe n'aya magambo. Abantu benshi banyura muri izi nzira zivugabutumwa bashaka inyungu zabo, badashaka inyungu za Kristo. Niba wonkurikiye uzi ko nawe ushobora kuba ukora ivugabutumwa nkuko twabisomye, kuko benshi babwiriza ibyabo babitewe no kwirema ibice, babitewe n'ishyari, babitewe no kwishyira hejuru, babitewe no gushaka ibyabo. Uyu munsi ufata ingamba, uyu munsi uhindukire, wongere ukorera Imana, kuko Kristo byanze bikunze azaza, kandi naza azahana cyangwa se azagororera buri wese bitewe n'iki? Bitewe n'ibyo yakoze. Cyo ni cyambere Diyotirefe yakoraga, nuko yishakiraga ngo kuba ukomeye gusa. Kindi cya kabiri yakoraga ibintu bitatu biteye ubwoba kandi byanteye ubwoba. Kindi cya kabiri, uyu ngo yaremaga ibice mu itorero. Muri ubwo buryo yaremaga ibice, yabikoraga muri ubwo buryo. Ikintu cya mbere ngo yavugaga amagambo mabi y'ubupfu, yavugaga amagambo mabi akayabwira abandi, akavugaga amagambo mabi abantu bagaragaza gukora neza, yavugaga amagambo mabi yo kubasebya, yo kubasenya,
yo kubasubiza inyuma, yo kubakura mu murongo kugira ngo barangare nawe ya ntego ye yo gukomeza gushaka kwimenyekanisha no kwigaragaza no kwishyira hejuru akomeza ayigereho. Rero ibi tubibona kenshi mu murimo w'Imana, ibi tubibona mu matorero, ibi tubibona mu madini. Abantu bavuga barema ibice, ariko barema ibice kubera ihe nyungu, bafite inyungu zabo bwite. Iyo abantu barangariye kuri kwa kurema ibice ko wa muntu, iyo barangariye kuri bya bindi abantu barimo gukora, batuma ya ntego bari bafite yo kwamaza ubutumwa bw'Kristo bagira gute, bayigabanya. Rero uyu Diretiref nawe niko yabigenzaga, ngo yaremaga ibice mu itorero. Ikindi cyantangaje yakoraga ngo nuko yangaga gucumbikira abashyitsi mu itorero, kandi yari umuyobozi, ariko ntashobore gucumbikira iki abashyitsi. Kandi mwibuke yuko Paulo yandika yagiye avuga yuko ndetse na Yesu asezera abigishwa arababwiye ngo nimugenda mu murimo ntimuzajyana imyenda ibiri, oya muzajyana umwe, kandi aho muzagera ntimuzacumbike mu mazu menshi, oya muzacumbike mu nzu imwe. Mu yandi magambo yababwiraga yuko abo muzasanga nibo bazabacumbikira, abo muzasanga nibo bazabaha ibyo kurya, abo muzasanga bazabaha n'imyambaro, bazabaha n'ibindi bikenewe. Ariko uyu Diretiref we, aho kugira ngo afashe abantu gukomeza kwamamaza ubutumwa, icyo yakoraga ngo ahubwo ngo yangaga no gucumbikira abashyitsi. Mu yandi magambo yari yaravuye ku ntego nyamukuru Kristo yatanze yo kujya mu mahanga yose, bagera bakabacumbikira, bakababwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo, ariko we ntigeze abikora. Ikindi cya gatatu cyantangaje, Diretiref, Bibiliya imuduhamiriza neza yuko, navuze yuko ukeneye izo nkuru arazisanga muri Yohana wa 3, ifite igice kimwe gusa, hari imirongo ikurikiyeho ku murongo wa 10 niho amugaragaza cyane. Icya gatatu cyamurangaga, Bibiliya imuhamiriza neza yuko uyu Diretiref ngo yangaga gucumbikira abashyitsi, ariko ngo n'abageragezaga gucumbikira abashyitsi ngo yabacaga mu itorero. Mwumve, mu yandi magambo yari umuyobozi ufite ijambo, yavugaga rikijyana, ariko aho kugira ngo yambike abantu imbaraga, aho kugira ngo akomeze abantu bakora umurimo w'Imana, ahubwo ngo yababuzaga gucumbikira abashyitsi. Ngo n'ubigerageje akabikora ngo yamucaga mu itorero. Kuki yacaga abantu mu itorero kandi umurimo w'itorero wari ugucumbikira abashyitsi, ari ugufasha abakene, ari ugufasha abatishoboye, ari ugufasha n'abandi bose batenerebutse? Ni ukubera yuko iwe inyungu ze zari ziyi. Gucumbikira abashyitsi nta nyungu yabibonagamo, gucumbikira abashyitsi ntabwo byazamuraga izina rye, gucumbikira abashyitsi ntabwo byamushyiraga hejuru. Rero yakoraga ibishoboka byose bimwerekeyeho, bimugarukaho, bituma izina rye rigira gute, izina rye ryamamara. Bavandimwe mwe munkurikiye, navuze ngo turi kwandika ijambo ry'Imana rifite intego ivuga ngo ubwiriza ibyande. Ibyo ubwiriza ni ibyande. Ese ubwiriza ibya Kristo, cyangwa se ubwiriza ibyawe, cyangwa se ubwiriza kugira ngo abantu bakubone, wimenyekanishe, ugaragare, uvugwe, ushigwe hejuru? Rero Diretiref nawe yarabwirizaga, yakoraga umurimo kugira ngo izina rye rikomeze ryamamare. Imana idufashe kandi Imana itubwira neza. Bavandimwe, ndashaka kubabwira aya magambo. Uyu murimo w'Imana Yesu yadusigiye kugira ngo dukore ibyo yagombye gukora, ariko ikintu giteye ubwoba nuko benshi bagiye bava mu nshingano Yesu yabasigiye bakiremera izindi nshingano. Ndabisubiramo, abantu barimo kwiremera gukiranuka kwabo bwite kutajyanye no gukiranuka kw'Imana. Ntabwo twagombye kwiremera gukiranuka kwacu. Gukiranuka kwa muntu ni ubushwambagara imbere y'Imana. Ntabwo dushobora kwiremera gukiranuka kwacu. Gukiranuka kwacu tukubonera muri Kristo Yesu. Kristo wenyine niwe udushoboza gukiranuka nk'uko Imana ibishaka. Ariko reka mvuge ibintu nka bitatu cyangwa bine byaneje muri aya magambo nahawe yo kongera kubwira abantu. Hari impamvu ubundi zagombye gutera umuntu kwamamaza ubutumwa bwiza. Haleluya. Hari impamvu zagombye gutera buri wese kwamamaza ubutumwa bwiza. Hari impamvu zagombye kugutera nanjye kuntera namamaza ubutumwa bwiza, bigatuma ndasinzira. Paulo agaragaza uburyo yaraye amajoro, uburyo yihanganye, uburyo yakubiswe, uburyo yishwe n'inzara, uburyo yageze kure bamujugunya mu murwa, inyuma y'umurwa, uburyo yaraye muhengeri, uburyo yakubiswe inkona akihangana. Ariko agaragaza ibintu bifatika byatuma umuntu akomeza kuvuga ubutumwa bwiza. Ikintu cya mbere atubwiraho inama, aratubwira ngo twagombye gukorera Imana tuyitinya. Ikintu cya mbere rero nshaka kubwira wowe ubwiriza ubutumwa ku nyungu zawe bwite, wowe ubwiriza ubutumwa ushaka kwamamara, ushaka kwiyamamaza. Bibiliya yatubwiye ngo twagombye kuvuga ubutumwa bwiza dutinya iki? Dutinya Imana. Nivuga gutinya Imana,
ntabwo ari ugutinya nka pere mu gifaransa cyangwa fiya mu cyongereza. Ntabwo tugomba gutinya Imana. Oya, tugomba kumenya ko Imana itubwira ngo niba tuje imbere y'Imana twagombye guhinda umushyitsi, twagombye kuyitinya. Kubera iki? Kuko ibyo dukora uyu munsi nibyo ngororano tuzabona mu minsi iri imbere. Nongere kubisubiramo, ibyo dukora uyu munsi nibyo tuzagororerwa mu gihe kiri imbere. Rero niyo umuntu arimo gukora ibijyanye n'inyungu ze, ni ukuvuga ngo n'ingororano ategereje ni izihe? Ni ingororano zijyanye n'izo bibi yagize gute yabibye. Bibiliya irambwira ngo iki? Ntabwo ushobora gusoroma imbuto mbi ku giti cyiza. Aravuga ngo igiti cyiza cyera imbuto nziza, n'igiti kibi cyera imbuto mbi. Mu yandi magambo, imbuto umuntu abiba uyu munsi ni nazo azasarura. Ubiba imbuto mbi azasarura imbuto mbi, nuba imbuto nziza azasarura imbuto nziza. Rero aravuga ngo tugomba kubwiriza ubutumwa ariko dutinya iki? Dutinya Imana. Aravuga ngo hari abantu muri abo ngabo harabubatse ku rufatiro, ariko urwo rufatiro atari rwo rufatiro nyakuri. Ndabivuga muri aya magambo, Kristo aduha urufatiro tugomba kubakwaho. Urufatiro abakristo dukwiriye kubakaho ni Kristo wenyine. Haleluya. Urufatiro rwa nyarwo tugomba kubakaho ni urufatiro rwa Kristo. Muri urwo rufatiro rero yagiye agaragaza ko hari abantu bagiye bubaka kuri urwo rufatiro, ariko bubaka mu buryo butari bwo, mu buryo butandukanye. Bamwe aravuga ngo bameze nk'izahabu, bubatse kuri urwo rufatiro ariko bubaka nk'izahabu. Abandi bubatse kuri urwo rufatiro bubaka bimaze nk'ifeza. Abandi bubatse kuri urwo rufatiro bubaka bimeze nk'amabuye. Abandi bubaka kuri urwo rufatiro basa nk'aho bubatse ku biti, bubakishije ibiti. Abandi bubaka ku rufatiro basa nk'aho bubakishije ibyatsi. Abandi bubaka ku rufatiro basa nk'aho bubakishije ibikenyeri. Rero aravuga ngo uwo murimo wose abantu bakoresha, uwo murimo wose abantu bakora barimo kubakaho uzageragereshwa iki? Umuriro. Rero uwo muriro niwe uzagerageza imirimo umuntu yakoze. Mu yandi magambo, iyi mirimo ninyura muri uwo muriro nicyo gipimo cyo kizagaragara neza niba warubatse neza. Bivuga ngo iki? Uwubatse, uwabwirije, ashaka kwirema ibice, ashaka kwishyira hejuru, ashaka ibye, wibaza umunsi bazabishyira mu muriro bizashya. Kandi umunsi byahiye cyangwa se umunsi bizashya, ni ukuvuga ngo azabura iby'ingororano z'imirimo yagize gute? Z'imirimo yakoze. Mene data, ndashaka kubasaba iki kintu. Wowe ubwiriza ubutumwa bwiza mu buryo butandukanye uko Imana yaguhaye, ujye uhora wibaza ngo ibyo ubwiriza ni ubyande, ibyo mbwiriza ni ibyande. Mbibutse yuko abantu bashobora kwiremera ubutumwa bwabo bakagira ngo babuhawe na Kristo. Mbibutse yuko Kristo niwe utanga ubutumwa buturutse kuri we. Abantu babuhimba kubera ko ni abahanga, babuhimba bakabivuga, ariko Kristo umunsi azaza niwe uzagaragaza, nkuko yabitubwiye ngo iyo mirimo azayigaragaza. Uwubatse ku rufatiro rutari Kristo, iyo mirimo izasenywa, iyo mirimo izashya. Ariko uwubatse kuri Kristo, iyo mirimo ntabwo izashya. Haleluya. Umuntu wese azimurikira ibyo yakoze imbere y'Imana. Rero hari ibintu Imana yaduhaye tukiri ku ingo ya mbere tuzabazwa imbere y'Imana. Hari ibintu Imana yaduhaye tuzagaragaza niba twarabikoresheje neza. Ikintu cya mbere, Imana yaduhaye ubutunzi mu buryo butandukanye. Nta muntu Imana itahaye ubutunzi. Rero mu kigero gitandukanye dufite ubutunzi. Hari abafite ubutunzi bwinshi, hari abafite bukeya, hari abafite uburinganiye, hari n'abavuga ko ntabwo, ariko ntawe udafite icyo afite. Rero muri ibyo Imana yaguhaye nibyo izakubazamo ko wabikoresheje mu buhe buryo. Uko ndimo kuvuga ngo mbese ubwiriza ibyande, ibyo Imana yaguhayemo ubibwirizamo ute? Kuko muri ibyo Imana yatanze, benshi muri bo aho kugira ngo babibwirizemo Imana, abantu babona agakiza, ahubwo babwiriza ibyabo, bishyira hejuru, birema ibice, barihimbaza, aho kugira ngo izina ry'Imana rihimbazwe, ahubwo asanga bashaka amazina izina ryabo rihimbazwe. Kandi mbibutsa yuko izina ry'Imana rizashyirwa hejuru, yego rizakomeza rikuzwe, abantu bazakizwa, ariko uwo nyir'ubwite azabura iby'imirimo yakoze. Cyo ni icyambere Imana yaduhaye. Imana yaduhaye ibintu bitandukanye, ubutunzi buryo butandukanye. Ikindi cya kabiri Imana yaduhaye ikintu cyitwa igihe. Imana yaduhaye indangagaciro cyangwa se yaduhaye ubutunzi bwitwa igihe. Iki gihe Imana yaduhaye kiri mu byo tuzabazwa imbere y'Imana. Rero iyo tubwiriza tugomba kubwiriza Imana, tugomba kubwiriza ubutumwa bwiza
mu gihe Imana yaduhaye, ariko dutinya iki? Dutinya Imana. Igihe ni ikintu gikomeye benshi badakoresha. Igihe abantu batakaza igihe cyabo aho gukora ubutumwa bwiza, aho kwamaza ubutumwa bwiza, aho gukura abantu mu bubata, ahubwo bagakoresha igihe cyabo bakora biteye isoni. Ariko Imana yampaye ngo mbabwire ngo mwe muvandimwe, iyo ubwiriza ujye umenya ko icyo gihe mu byo uzabazwa, mu byo nzabazwa, ni igihe nacyo kirimo. Ikindi gikomeye ni ubumenyi twahawe ubumenyi cyangwa se ubwenge cyangwa amashuri. Ibyo byose twarabihawe kugira ngo ubwo bumenyi, ayo mashuri, ubwo bwenge bizafashe Kristo kwamamara aho ngaho uri. Mbibutse yuko niba uri dogiteri, Imana yaguhaye amahirwe yo kwicara n'abandi ba dogiteri kugira ngo ushobore kubabwiriza, kuko n'undi utaragiriwe amahirwe yo kwiga ntashobora kuzabona amahirwe nk'ayawe ufite yo kugera kuri wa wundi ufite iyo revu. Ariko Imana yakwicaje aho ngaho kugira ngo ushobore kugera kuri abo ngabo, abantu baciye bugufi, abantu baringaniye badashobora kumugeraho. Rero ndagusaba kugira ngo wisuzume ngo aho Imana yaguhaye kuba wicaye muri ubwo bumenyi, ubwiriza ibyawe cyangwa se ubwiriza ibya Kristo, kuko ubu bwenge abenshi burabagushije. Ntabwo bibuka ko ari Imana yabubahaye. Ubu bumenyi abantu bafite ntabwo bibuka yuko ari Imana yabashirizeho kugira ngo bamaze Imana, ahubwo bwa bumenyi bukababwira ikigusha. Rero wongere wisuzume, wongere wibaze ngo ubwo bumenyi bwawe ubukoresha uri kwamamaza ubutumwa bwa Kristo, cyangwa ubukoresha urimo kwiyamamaza ngo uri umuhanga, uri icyo uzi gukora, hari icyo uzi kuvuga. Ikindi cya nyuma shaka kubabwira ngo icyo ari cyo cyose twahawe mu kuboko kw'Imana, icyo ari cyo cyose nahawe, icyo ari cyo cyose wahawe, Yesu twahawe mu kuboko kuza kw'Imana, ni ukugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza bwa Kristo. Nta kintu Imana yaduhaye cyo gupfa ubusa, nta n'iki Imana yaduhaye cyo gukina. Ntabwo Imana yabiduhaye kugira ngo tumenye ko ibiduhaye, oya, ahubwo yabiduhaye kugira ngo bidufashe bibe ibikoresho byo kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo. Ibi biri mu kuboko kwawe, Imana yaguhaye, uri kubyamamaza, uri kubikoresha wamamaza Kristo, cyangwa urimo kugira gute? Urimo kwiyamamaza. Wisuzume, nanjye nisuzume. Asigaye singe uhiga igisubizo, ahubwo uraha Imana igisubizo ndetse n'umutima wawe, wongera ufata ingamba, wongera uhindukire kugira ngo iby'imirimo yawe wakoze bitazajya kubera imbogamizi. Rero yari ingingo ya mbere kubwira ngo tugomba ikidutera kuvuga ubutumwa bwiza nuko tugomba guhora dutinya Imana. Ikintu cya kabiri cyagombye kudutera kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo. Haleluya. Ikintu cya kabiri cyantangaje ni ukumenya urukundo rw'iki? Urukundo rw'Imana. Kumenya urukundo rw'Imana ni intwaro ikomeye yagombye gutera buri wese guhaguruka mu byo yari arimo, mu buzima bwe, akongera kwamamaza ubutumwa bwa Kristo. Mbibutse yuko Yesu Kristo yavuye mu ijuru nta kintu abuze. Yemera kuza kubabazwa mu iyi si, yemera kuza gutukwa, arasuzugurwa, yamburwa ubusa, bamukira amacandwe, yambikwa ikamba ry'amahwa, bamukubita inkoni, baramusuzugura, bamukorera byinshi uko mubizi ku musaraba. Ariko kwari ukugira ngo akore iki? Agaragaze urukundo yadukunze. Bibiliya ikatubwira ngo byatumye Imana itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Rero uru rukundo rwa Kristo rwagombye gutera buri wese kwamamaza urwo rukundo rwa Kristo. Ntiyamamaze izina rye, ntiyamamaze amashuri ye, ntiyamamaze gukomera kwe, ntiyamamaze icyo ari cyo cyose gituma izina rye ryamamara, ahubwo izina rya Kristo kugira gute? Akaba ari ryo ryamamara. Icyo ni cya kabiri. Gatatu, ndavuga ibintu bine asigaye insoreza aho ngaho. Ikintu cya gatatu cyagombye gutuma twamamaza ubutumwa bwa Kristo, ntitwamamaze ibyacu, ntitwireme ibice, ntitwishyire hejuru, nuko twahindutse icyaremwe gishya. Twahindutse icyaremwe gishya. Pawulo abivuga muri aya magambo, aravuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ahindutse icyaremwe gishya, ibya kera babishize, dore byose bihindutse bishya. Aravuga ngo ibyo nkora byose mbikorera kugira ngo, haleluya, mbikorera kugira ngo ngaragaze urukundo rw'uwankunze akagira gute? Akananyitangira. Rero Imana yaduhinduye bashya, Kristo yaduhinduye bazima na Kristo, kugira ngo natwe kuko twabaye bazima tumenyesha abandi ko natwe twabaye bazima, nabo bagomba kuba bari bazima. Nshaka kubabwira ibintu bitatu iyo umuntu yahindutse icyaremwe gishya agomba kumera. Ikintu cya mbere, iyo umuntu yahindutse icyaremwe gishya, ibitekerezo bye birahinduka. Ibitekerezo byacu uko twatekerezaga kera birahinduka. Mu yandi magambo, niba twaritekerezaho ntabwo twongera kwitekerezaho, dutekereza kuri Kristo.
haleluya. Iyo twahindutse icyaremwe gishya ntabwo tuba tugitekereza inyungu zacu, dutekereza inyungu za Kristo. Iyo twahindutse icyaremwe gishya ntabwo tureba inyungu dukuramo mu byo dukora, tureba inyungu Kristo akura mu byo dukora, haleluya. Rero imitekerereze yacu irahinduka tugatekereza nka Kristo, haleluya. Iyo twahindutse icyaremwe gishya dutekereza, iyo tujya kubwiriza ntabwo tubwiriza ibyacu, turavuga ngo uyu munsi iyo Kristo ajya kuba ari hano, ibi ndi kubwiriza yabibwiriza mu buhe buryo? Uburyo mpagaze iyo ari Kristo uhagarara gutya yagombye kubigaragaza mu iyo shusho. Rero ikintu cya mbere kigaragaza kuko umuntu yahuye na Kristo arimo kubwiriza ibya Kristo nuko agira imitekerereze nk'iya Kristo, imitekerereze mishya. Pawulo byandikira Abaroma arabwira ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Nubwo yabanje kumera nk'Imana ntiyategeka ko kubana n'Imana cyo kugungirwa, yisiga ubusa, araganduka, aja ku musaraba, yemera gupfa, akorerwa nabi kugira ngo natwe nawe nanjye tubone agakiza ku muntu. Ariko Imana iravuga ngo nicyo cyatumye Imana imushira hejuru, iramuzamura, imuha izina risumba amazina yose, kugira ngo ibyo mu isi, ibiri mu isi, munsi y'isi n'ibindi byose byamaze kuba Kristo ari umwami, haleluya. Muvandimwe, mbese imitekerereze yawe ni imitekerereze yo kwamamaza Kristo? Imitekerereze yanjye ni imitekerereze yo gushyira hejuru izina ry'Imana, cyangwa ni imitekerereze yo kwihimbaza, yo kwishyira hejuru, yo kwigaragaza, yo kwivuga ibigwi? Ikindi kintu cya kabiri kijyanye n'icyo ngicyo, ibikorwa byacu birahinduka. Iyo umuntu yageze muri Kristo Yesu, ibikorwa twakoraga birahinduka. Mwibuke yuko Sawuli atarahinduka ngakorera Imana nk'uko bikwiriye, yakoraga ibikorwa bibi, ariko umunsi yahindutse ibikorwa byarahindutse. Mu yandi magambo, iyo umuntu yahuye na Kristo amuhindura icyaremwe gisha, ibikorwa be bibi bigahinduka, ibikorwa bidahwitse bigahinduka, agakora ibikorwa byiza. Kandi ibyo bikorwa byiza nta nubwo umuntu yirirwa bipromotinga, nta nubwo yirirwa byamamaza, ahubwo ibikorwa byiza byose bigira gute? Birivugira, haleluya. Rero ikintu cyagomye gutera kwamaza ubutumwa ni ukumenya ko wahindutse icyaremwe gishya, imikorere yawe ikaba ari imikorere isa nk'uko Kristo ashaka. Ikintu cya gatatu ni ukumenya ko wahindutse umuryango mushya. Kuba umuryango mushya ni iki? Ni ukuba muri Kristo Yesu, ni ukwitandukanya n'imikorere idakwiriye, ni ukwitandukanya n'inyigisho zitavuga Kristo. Reka mbabwire ngo inyigisho Imana yadusigaye zo kuvuga niki? Ni Kristo wenyine. Ibindi abantu babwiriza ni ibyabo bwite nkuko twabisomye, ibindi abantu bavuga ni ibyabo bwite. Ubundi twasigiwe inyigisho imwe gusa rukumbi, niyo kwamamaza ubuntu twagiriwe. Ubwo buntu twagiriwe natwe tugomba kubugaragariza abandi. Umucyo twamurikiwe nawo twagomba kubugaragariza abandi. Iyo uwo mucyo kugezeho ubinduka umuryango mushya, ukava mu muryango w'abatizera ugahinduka umuryango w'abizera. Ariko ntiwishimire ko wahindutse umuryango w'abizera gusa, ahubwo ukishimira ko n'abandi basigaye iyo ngiyo bahinduka bakamera nkawe. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Ikintu cya kane, iyo umuntu ahindutse icyaremwe gishya kimutera kwamaza ubutumwa bwiza, nuko agira umutima mushya, yongera kugira umutima mushya. Ntabwo bakizizirikana wenyine. Papa ni kumugaragu w'Imana yavuze ngo twebwe ntabwo tukireba, ntabwo twireba ubwacu, tureba Kristo wabambwe, tureba ubya Kristo gusa. Umutima wacu uba ari umutima ureba, umutima mushya, umutima utareba ku buzima bwe, utareba ku mateka ye, utareba ku inyungu ze, utareba ku mibereho ye, umutima ushaka ko Kristo akomeza gukuzwa, akomeza kwamamazwa, akomeza gushirwa hejuru. Rero ndashaka kuvuga abantu ikindi bintu nka bibiri asigaye ngasoza. Ikindi cya kane cyagombye kugutera nanjye kuntera kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo, ntitwamamaza amazina yacu, ntitwamamaze ntitwireme bice, ntitwishyire hejuru, kandi ntituzane ishyari. Nuko Kristo yaravuze ngo aragiye, ariko adusize kuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, haleluya. Kristo yadusize kugira ngo tube intumwa mu cyimbo cye. Mu yandi magambo, duhagarariye Kristo ku isi. Ni ukuvuga ngo ibyo Kristo yagombye kuba ari gukora nitwe turimo kubikora. Iyo tutari kwamamaza ubutumwa bwe ni uguta inshingano. Mu yandi magambo, ni uguta akazi wahawe. Kandi mwibuke yuko iyo umuntu ataye inshingano, ibihano ni iki? Ibihano n'amategeko biba bihari kugira ngo bihane uwataye iki? Uwataye akazi. Rero
Kristo yarazamutse aravuga ngo ndagiye, ariko nzongera kubana namwe, adusigira mwuka wera ngabane natwe, akorane natwe, avugire muri twebwe, akorera muri twebwe, yende ku bya data yongera agira gute abitumenyesha. Niyo mpamvu tugomba kubaho ku bwa Kristo tutariho ku bwacu. Nongere mbisure bavandimwe, tugomba kubwiriza ku bwa Kristo tutabwiriza ku byacu. Ntitugomba kubwiriza ibyacu, tugomba kubwiriza ibya Kristo. Reka mbibarize ngo hari ababwiriza, ese ibyo ubwiriza ubikura kwande? Ese kugenda ugasoma gusa ukabwiriza, kugenda ugahimba gusa ukabwiriza, ubanza gusenga, ubanza kubaza nyir'umurimo kubyo aguhaye biturutse mu biganza bye, biturutse mu bushake bwe, nibyo ishaka, nibyo yifuza, kandi ibyo wagombye kuvuga. Wisuzume nanjye nisuzume. Pawulo atubwira inama, aratubwira ngo tujya tumenya yuko turi intumwa mu cyimbo cya Kristo, kandi iyo ambasaderi atari gukora ibyo yahamagariwe, bamuhamagaza muri icyo gihugu akaza gusobanura uburyo yataye inshingano. Natwe rero Kristo yadusize ku isi kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza. Mu yandi magambo, kutamamaza ubutumwa bwiza ni uguta inshingano. Mbibutsa yuko ibindi abantu bashakisha byose ni inyongera, kuko Bibiliya yarambwiye ngo dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose ni inyongera. Mu yandi magambo, ibi byo kumenyekana, ibi byo kuvugwa, by'amafaranga, by'urubyaro, byo kwamamazwa, by'ubutungo n'ibindi byose nabyo turabikeneye, nanjye ndabikeneye, ariko si cyo gikenewe. Igikenewe ni iki? Igikenewe cya mbere ni uko ngo dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka. Kandi mbibutsa yuko hari abantu bataramenya ubutumwa, nta wundi bategereje ngewe, bategereje wowe urimo kundeba nawe urimo kunyumva, bategereje yuko ubwo butumwa nawe ubagezaho. Rero uruhare rwawe ni uruhe? Ni ukwamamaza ubwo butumwa bwa Kristo yabuguhaye, kandi ukagera aho bitaragera, ukageza ubutumwa aho batarabubona. Rero Pawulo atubwira ngo nyamara hari abandi babwiriza ibindi atari ubutumwa bwiza, babwiriza kwirema ibice no kwishyira hejuru n'ishyari no kuvuga ibyabo, ariko aravuga ngo twebwe turavuga ibya Kristo wabambwe. Haleluya. Ariko aravuga ngo ariko twebwe nta kindi tubabwira. Aravuga ngo hari n'itsinda ry'abantu bakiri kuri iyi si babwiriza ibya Kristo, kandi Kristo agakomeza kugira gute? Agakomeza kwamamazwa. Ndavuga ikintu cya gatanu nicyo ngiye gusorezaho bavandimwe. Ikintu cya gatanu cyagombye kudufasha guhora tuzirikana yuko impamvu tugomba kuvuga ubutumwa bwiza bwa Kristo nuko tuzi yuko tutakicitwa abagaragu, dusigaye twitwa inshuti. Haleluya. Yesu yaravuze ngo sinkibita abagaragu, ahubwo ndabita inshuti. Impamvu tutari abagaragu ni iki? Umugaragu iyo ari kwa sebuja ntamenya amabanga yo kwa sebuja, ntamenya amakuru yo mu muryango, ntamenya amakuru yo mu rugo arimo, ariko inshuti amenya byose. Aravuga ngo ibiri ku Mana, Mwuka Wera aza akabitubwira, akamenya ibyo Imana ishaka. Mbivuga muri aya magambo ngo munyumve neza. Iyo turi inshuti z'Imana, Imana itwereka ibyo tubwiriza, Imana itwereka ibyo tubwira abantu. Iyo turi inshuti n'Imana, niyo dutandukiriye, niyo tubivuyemo, niyo dukoze ibitandukanye n'iki ijambo ry'Imana ritubwira, kubera ko ari inshuti, arongera ikagira gute? Ikedukebura, ikatubwira ngo watandukiriye. Rero wibaze muri kano kanya, nanjye nongere nibaze, mbese uracyari inshuti y'Imana? Iyo uri inshuti n'Imana ubwiriza ibya Kristo, ntushobora kubwiriza ibyawe. Iyo uri inshuti na Kristo ntabwo ushobora kwirema ibice mu itorero. Iyo uri inshuti na Kristo ntabwo ushobora gukora ishyari, ntabwo ushobora gushaka ibyawe. Ariko iyo uri inshuti na Kristo uhora wifuza icyatuma inshuti yawe yishima, inezerwa. Rero Yohana aravuga ngo sinkibita abagaragu, ahubwo mbita inshuti. Rero nsoza mbabwira ibi bintu. Hari abantu babwiriza ibya Kristo bashaka kwirema ibice, hari abantu babwiriza ibya Kristo kubera ishyari, hari ababwiriza ibya Kristo babitewe n'umutima ukunze. Wisuzume rero uyu munsi, nanjye nisuzume, twongere turebe mu buzima bwacu tubwiriza ibya Kristo mu buhe buryo. Mu buzima bwacu twamamaza Kristo kugira ngo yamamazwe. Mu buzima bwanjye namamaza Kristo kugira ngo yamamaze. Mu buzima bwanjye iyo nkora umurimo, iyo ndirimbira Imana, iyo nsenga, iyo nkora undi murimo, mbikora kugira ngo izina ry'Imana ryamamazwe. Rero wisuzume, nanjye nisuzume. Rero ndasaba kubwira ngo nawe mwene data wagiye ucumuzwa n'abantu wabonye babwirije ibyabo aho kubwiriza ibya Kristo, ntibigukure mu murimo, ntibigukure mu mwanya, kuko Bibiliya yambwiye kandi n'Imana yabimanije ambwira ngo abo bantu ubutumwa bukomeza kwamamara. Nubwo babwiriza ibyabo bagashikwa hejuru, ubutumwa buramamara. Icyo bazabura ni ingororano, ariko ubutumwa bwiza bwa Kristo buzamamara. Bazabikora kubera ishyari,
bazabikora kubera kwiyamamaza, bazabikora kugira ngo bavugwe, bazabikora kugira ngo bashigwe hejuru, yego bazashigwa hejuru, ariko ubutumwa bwiza bwa Kristo buzakomeza kwamamara. No mu makuba ya Pawulo ubutumwa bwiza bwakomeje kwamamara. Nawe rero ihanganire abatukisha izina ry'Imana, nubwo baritukisha, ariko nubwo baritukisha izina ry'Imana ubwaryo rikomeza kwamamara mu bapagani. Imana idufashe, Imana twambika imbaraga, wongere wisuzume, nangero nisuzume, turebe ibyo twavuga ubutumwa bwiza. Asigaye guhera uyu munsi tugire wabo batubwiye ngo abo bantu bagira umutima mwiza, abantu bavuga ibya Kristo kandi bafite umutima uhuje, bafite umutima uturutse ku Mana, abo ngabo ngo bazagororerwa kandi Imana izabaha ingorano nziza. Imana idufashe, Imana tubwire neza, dusenge. Amen. Urakoze Kristo, urakoze ko tuvuze ubutumwa ko biduhaye. Turasaba kugira ngo ni wowe wabwiye umugaragu wawe Pawulo avuga ngo Pawulo yateye imbuto, ndetse n'umukozi w'Imana Apolo nawe araza aruhira, aravuga ngo muri abo bose ntawe ufite imbaraga n'agaciro kuruta wowe ushobora gutuma imbuto zikura. Rero iri jambo tubibye, urariduha ngo turibibe, turibwiye ubwoko bwawe, ariko niwe ushobora kurikomeza, niwe ushobora gutuma rikura rikera imbuto nyinshi. Abari barimo kubwiriza bashaka kwirema ibice, bashaka amashyari, bashaka kwishyira hejuru, bashaka kwigaragaza, bashaka inyungu zabo, ndabasabiye kugira ngo ubahe imbaraga, ubahe Mwuka Wera, bongere bace bugufi, bongere bihane, bongere bahindukire, ahubwo babwirize ibya Kristo batabitewe n'izo mpamvu, ahubwo babwirize ibya Kristo bitewe yuko wabakunze kandi ukabitangira. Kandi asabira buri wese w'Amana we wamaze kugwa, wamaze gusubira inyuma, wamaze kuva mu byizerwa, yongera amenye neza yuko uyu murimo wadusigiye ni uwo kwamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo. Nyemerera uhagurutse abantu batandukanye, uhagurutse urubyiruko, uhagurutse abagabo, uhagurutse abagore, abasaza n'abakecuru mu ngeri zitandukanye, kugira ngo ubwoko bwawe bwamaze ubutumwa bwiza bwa Kristo kandi izina ryawe rikomeze kwamamara. Urakoze Mwami, buri wese ugiye kumva ubutumwa umugisha wawe umugire neza, kandi turasengera iyi zaburi nshya kugira ngo ukomeze uyikomeze, abayobozi babo n'abakoramo, buri wese ugira uruhare kugira ngo uyu murimo utere imbere. Nawe turamusabiye, turabasabiye kugira ngo bakomeze baguke, ari mu buryo bw'umwuka, ari mu buryo bw'umubiri, ubageze kure kugira ngo ubutumwa bwiza bwa Kristo bugere ku isi yose. Urakoze kuri kumwe natwe, kandi witeguye gukora ibiruta ibyo dusabye n'ibyo twibwira, kuko imbaraga z'Imana zikora muri twe. Kubw'izina rya Yesu, urakoze Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza.